Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza. Uyu munsi ndashaka kugira ngo wowe musore nkwereke inzira ushobora gucamo muri makeya yagufasha gufatisha umukobwa bitakugoye udataye energy nyinshi cyane, kuko kugira ngo uzamenye code, kugira ngo uzabimenye neza uburyo ufatisha umukobwa no kumenya amabanga bashobora kuba bakoresha cyangwa se bareba kugira ngo muri makeya ubane nabo. Niyo mpamvu ndi hano kugira ngo umenere iryo banga. Hari ibintu bitatu rero muri makeya ukwiye kwirinda mu gihe wegera umukobwa cyangwa se wifuza kugira ngo mufatishe. Ikintu cya mbere kugira ngo ufatishe umukobwa nuko ugomba kwirinda kumwegera wiyerekana yuko hari ikintu ufite mu mufuko cyangwa se wifashije cyangwa se you know hari aho ukomoka muri makeya. Ushobora kuba uzwi, ushobora kuba ufite titre runaka, ushobora kuba you know uri umuhanzi, icyo ari cyo cyose utekereza yuko uyu mukobwa yakubonaho, ushobora kuba uzwiho, akaba ariyo mpamvu ufite kuba wowe nyine wiyemeza yuko kwakesa swa uyu mukobwa arankunda bitewe n'iki kintu nshobora kuba mfite cyangwa se ndicyo. Ya iryo ni ikosa rikomeye cyane abakobwa iyo begereye ufite mentalite nk'iyo ngiyo muri makeya. Nta mukobwa n'umwe uguha urukundo. Icyo umukobwa abashaka ni iki? Ni ukureba karakteri zawe, ese uri umuntu ki? Uri umuntu ushobora kuba wakwizerwa, uri umuntu ushobora kuba wagirirwa icyizere, ushobora kuba uri umuntu ki muri makeya ku buryo wakwinjira mu buzima bwe. Nibyo ngibyo abashishikarijwe cyane no kureba, aho kugira ngo yibande kureba ibyo bintu byinshi ushobora kuba ufite. Kuko abasore benshi baza muri makeya babanje kwitegura ijana ku ijana mu mufuko, bakamenya ati mfite buri kintu cyose ndihagije, you know icyo nasaba, icyo nakora cyose ndabizi ijana ku ijana umukobwa arahita nyemera. So umukobwa ufite muri makeya kureba ejo hazaza, umukobwa ufite icyo ashaka ku musore ufite viziyo, ntabwo azita kureba ku cyo ufite cyangwa se icyo witwaje, ahubwo azareba imyifatire yawe cyane mbere y'uko yitegereza ibindi byose ushobora kuba ufite. Yes, so nicyo kintu wakwigaho muri makeya niba wifuza kugira ngo ubane n'uwo mukobwa. Ikindi ahangaha ni uko wakwirinda cyane kugenda wivuga ibigwi cyangwa se ari wowe wenyine wigarura mu kiganiro, you know nambara gutya nkunda ibi ngibi nkora ibi ngibi, you know ikiganiro cyose kikaza ari wowe gusa kibanzeho, aho kugira ngo sharing, you know, kuko buri muntu wese abashaka kugira ngo yiyumve nawe muri iyo conversation. So mu gihe rero wihari ijambo, mu gihe ubona yuko ari wowe gusa wiyitaho, wigarukaho, wivugaho, akenshi ibi ngibi birangira umukobwa ataguhaye amahirwe yuko mwakomezanya. Ikintu wakora rero ahangaha nta kindi ni uko ukora effort yose ishoboka akaba ari we witaho cyane, umubaza icyo akunda, umubaza icyo yifuza, umubaza you know ibintu ibyo ari byo byose bishobora kuba biganisha kuri uwo mukobwa, abe ari byo witaho cyane, aho kugira ngo wivuge cyangwa se uvuge ibintu byinshi bikwerekeyeho wibagirwe uwo muntu muri makeya ufitiyeho gahunda. Kuko abenshi baza bafite ubwoba, you know, wumva yuko ikiganiro kiraza gukama ntacyo urabona icyo uvuga. So kugira ngo rero ubone ibyo uganiraho kuri uwo mukobwa ukabona birabuze, kuko ibyinshi biri kuri wowe, you know nibyo wiyiziho. Ariko burya kugira ngo umwegere ugomba kubanza kwitegura uti ese ni ibihe biganiro ushobora kubaza. Ushobora kuba waramubonye kuri social media, hari ibintu byinshi afite apostinga, ibitabo cyangwa se indabo akaza akora, you know uhera kuri ibyo ngibyo umubaza ibibazo bitewe n'uburyo wakoze observation, umwitegereza ureba ibintu ashobora kuba akunda. So icyo rero akaba ari icyo kiganiro umuzanaho
mbere yuko uvuga ibintu byinshi cyane bikwerekeyeho bitavuze yuko uzacece ku buzima bwawe bwose ntuzivugaho bizaza nabyo ariko kuri ubu ngubu kuko ariyo ntambwe ya mbere kumwegera ni byiza yuko uzana ibiganiro akenshi bimuganishaho yes ikindi ahangaha akaba ari cyo cya nyuma utakwiye gukora kuko ishobora gutuma umukobwa muri makeya ava muri uwo mubano nuko wihutisha cyane kwita umusaba urukundo ako kanya sibyo hari umuntu uherutse kumbaza ati ese uyu muntu uko tuziranye mu minsi mikeya ni gute nahita nabonye na nambaze ese nahita mwaka urukundo ako kanya iryo ni ikosa rikomeye cyane iyo umaje kumenyana n'umukobwa no kwirinda muri makeya guhita waka urukundo ako kanya ni byiza yuko ubanza kwiga kuba inshuti y'uwo mukobwa mbere yuko waka nimero ze mbere yuko you know waka urukundo banza umumenye banza wige imyifatire ye banza umugireho inshuti you know burya iyo mwabaye inshuti biroroshye cyane kugira ngo uhite usaba urukundo gerageza you know spending umwanya uhagije hamwe nawe umwigaho kuko ntago byoroshye guhita usaba urukundo utari wamenye umuntu you know ntago uzi icyo akunda ntago uzi icyo yanga you know ntago uzi yuko se uriguye you know ukabona uri questinga time yawe umwirukanye inyuma ariko utazi kalite ashobora kuba ashaka kumusore yariyo so ni byiza yuko uba iruhande rwe ubanza kumenyana nawe kugira ngo umwanya wawe utazapfa ubusa umwirukanka ugasasa ukazasanga maybe ntago ari umuntu ahari ashobora kuba yishimiye so ni byiza yuko ubanza kumumenya ugaspendinga umwanya uhagije hamwe nawe wakoze ibyo ngibyo ni ikintu nakwizeza yuko ijana ku ijana muri makeya azaba inshuti yawe magara kandi aza gukunda byimbitse kuko yabonye yuko ko kabisa washyize imbaraga nyinshi zo kugira ngo umumenye zo kugira ngo umumenyane you know ibi bikazatuma rero rwa rukundo wari umufitiye niba uri tayari kubivuga kano kanya bizoroha cyane kuba yahita aruguhereza kuko mwarangije kumenyana yes nibyo bintu bitatu rero narimbafitiye uyu munsi ukwiye kwirinda kwereka umukobwa mu gihe urimo uramwegera cyangwa se ushaka kugira ngo umusabe urukundo so nukora ibi bintu mu nzira zikwiye nk'uko maje kubisobanura ndizera ijana ku ijana yuko umukobwa ari we wese wakwegera umusaba urukundo uzahita umwegukana yes niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kuyikorera share ku bandi bose kugira ngo ifashe n'uwo musore wundi ushobora kuba yarafite iki kibazo mu mutwe we yibaza ati ni gute nakwegera umukobwa niki nshobora kwitwaza ni gute nshobora kwigaragaza imbere ye so yamenye ibi bintu bitatu muri makeya bizamufasha cyane mu kwegukana uwo akunze turi kumwe rero Imana ibakomeze kandi barinde aho muri hose cha cha bye bye